kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nitwa Pasiteri Bazatsinda Tom, nk'uko nyine nababwiye ngo umushumba w'itorero rya Christian Life Assembly Nyabisindu, ibarizwa mu murenge wa Remera mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi rero numvise umwuka wera ampa ijambo dukwiye kuganira, ari ikibazo kivuga ngo mbese kuba mu materaniro mu rusengero ni ngombwa. Reka dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye cyane uyu munsi wa none kuduhaye umugisha wo kongera guhurira hano kugira ngo twumve ijambo ryawe. Mushimiye abo Nyagasani Mana ufashije kugira ngo tube tubanye uyu munsi, ndetse n'abandi bazakurikirana inyigisho. Urakoze Mwami Imana yacu, kubera ko ari wowe utegura, kandi ibyo uteguye biba ari byiza bikagirira umumaro buri muntu wese ubyifuza. Umugisha buri wese rero Mwami uzumvira ijambo kugira ngo rizagire icyo rikora mu mitima yacu, riduhindure tube nk'uko ushaka kandi dukora ibyo ushima tukiri muri iyi si. Urakoze rero kuduhaye umugisha kandi ukawubanye natwe, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Bavandimwe rero, nk'uko twumvise inyigisho yacu tugiye kuba tuganira uyu munsi, ivuga ko hari abantu bagira ibibazo bibaza ngo mbese kuba mu materaniro mu rusengero ni ngombwa. Muri iki gihe cya korona tumaze amezi arenga 3 tudateranira mu rusengero. Uko kudaterana kwacu rero, hariho bamwe bateranira mu mago yabo, hari abandi bateranira ku ikoranabuhanga, ku YouTube na WhatsApp n'ibindi nk'ibyo, hari n'abandi babura umwanya ntibabikore. Ariko kugeza ubu ukibaza utari ko mbona ntaterana, nabaye iki? Ukumva icyo kibazo kirahari, nabaye iki? Uko nasengaga ndacyasenga, ko nakundaga Imana ndacyayikunda, ndacyasenga Imana ikansubiza ndetse ikampa ibyo nkeneye, ukumva mbese ntacyo wabaye. Reka rero mbaye inkuru imwe kugira ngo dukomeze neza inyigisho yacu. Ni inkuru y'ibintu byabayeho bigaragara binafatika. Hariho umusore umwe nigeze kubwiriza ubutumwa bwiza, arakizwa, ariko yari umuntu w'umushumba w'inka utajya ubona umwanya na muto. Izo nka yaragiraga kandi nta nubwo zari ize, ahubwo zari iz'umuryango. Abana babo baragiye mu mashuri barize, barimo biga, ubu bamwe barangije amashuri ndetse bose hafi bose ni abakozi bakorera umushahara, bameze neza, bashatse amago, bafite amago meza. We rero yakoraga akazi ko kuragira inka zabo. Yajyaga tuganirira akavuga ati ubu ko ntize nabaye iki? Tukabera ibyo avuga kubera ko yari umunyarwenya. Rimwe rero nza kumusobanuza kubera iki uvuga iryo jambo. Natuva mubwira ati kera data yambuje kujya ku ishuri, nabo n'abandi bajya kwiga, nashaka kujya akankubita akambwira ngo ngewe ko ntize nabaye iki? Ati ubuse nyine ko ntize nabaye iki? Noneho mbimusobanuje neza aravuga ngo ubuse abandi ko bari mu biro bakora, abandi ko barangije amashuri, ngewe nabaye icyo? Noneho ukumva ngo nabaye iki, ukagira ngo wenda ni ibindi avuga, ariko yavuga ngo nabaye iki? Nageze kuki? Sinirirwa mu nka z'abandi, sinirirwa nkorera abandi, sinirirwa ndagira, ugasanga mbese byamubereye ikibazo gikomeye cyane. Ariko icyo shima Imana ni kimwe, nuko nyuma yo gukizwa Imana yaje kumuhindurira amateka. Ubu ni umuntu ukorera Imana, ni umuntu umeze neza. Ariko icyo kibazo cyahoragaho, abaza ngo ko ntize nabaye iki? Icyo kibazo rero nawe ushobora kukibaza uyu munsi ukavuga ngo ko ntajya mu materaniro nabaye iki? Ku insengero bazifunze naho mbona nkiri umurokore. Ariko nagira ngo nkubwire ngo buriya ushobora kuzikanga rimwe uvuga ngo ubuse ibyo natekerezaga ko mbona atari byo. Buriya kuba mu materaniro harimo inyungu nyinshi. Izo nyungu nagira ngo arizo tuganiraho, kandi tumenye n'impamvu ari ngombwa kugira ngo amateraniro abeho, abantu b'Imana bahure, baterane, baganire, bahurire hamwe mu rusengero. Kuba mu mago ni byiza yego, ariko burya Imana hari ibyo yashimye
kandi bifite umumaro tugomba gukurikiza natwe nk'abantu b'Imana tukabikora kubera ko Imana ariwo murongo yashyizeho. Iyi Mana rero kuko ari umugenga wacu, ari umutegetsi, ari umuyobozi, ari umubyeyi, yadushyiriyeho amabwiriza, idushyiriraho umurongo, itwereka inzira dukwiye kunyuramo zitugirira akamaro, zidufasha muri ubu buzima turimo bwo muri iyi si, na nyuma yabwo kandi bikazatugirira akamaro twageze mu bwami bwayo, kuko twizera yuko nyuma y'iyi si hari ubundi buzima. Muri iyi si tuyirimo, ariko Bibiliya itubwira ko turi abagenzi. Si na Bibiliya bivuga gusa, natwe ubwacu turabyibonera. Abo twaje dukurikira ababyeyi bacu ntibakiriho, baragiye. Kandi tumenye yuko uko umuntu agenda, ndetse n'abanyarwanda tujya tuvuga ngo runaka yitabye Imana. Yes, yitabye Imana. Ese ko yitabye Imana, iyo baguhamagaye ahantu niyo haba ku murenge bati turagushaka, bakaguha agapapuro kagutumiza, ugenda utangira gutekereza ibisobanuro butange by'ibibazo bimutanazi. Ni ukuvuga rero ngo iyo witabye Imana uba ufite ibisobanuro ugiye gusobanura imbere y'Imana. Ni ukuvuga rero ngo tukiri muri iyi si tugomba kubanza kumenya iby'Imana yateguye tugomba kugenderaho tukabikora. Inyungu rero iva mu materaniro ni nyinshi cyane, ariko reka tubanze tuganire ku ijambo ry'Imana riri mu Balewi igice cya 23 duhereye ku murongo wa 2. Imana ubwayo niyo yabwiraga Abisirayeli. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, iminsi mikuru y'Uwiteka mukwiriye kuranga ko ari iy'amateraniro yera. Iyi niyo minsi mikuru yanjye. Mu minsi 6 aba arimo imirimo igikorwa, ariko wa 7 ni isabato yo kuruhuka, n'uwo guterana kwera. Ntimukagira umurimo wose muwukoraho, ni isabato y'Uwiteka yo kuziririzwa mu buturo bwanyu bwose. Imana ishimwe cyane. Hano turabona Abisirayeli bari ku musozi wa Sinayi. Imana mu mategeko yabahaye arenga 3,000, ariko agashyirwa mu ncamake akaba 10, ndetse Yesu waje yayandi yose yakubiye mu mategeko 2. Ayo mategeko 2 yavuze yuko ari ugukunda Uwiteka n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'ubugingo bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. No gukunda Uwiteka no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ni ukuvuga rero ngo Imana ijya gutanga amategeko yayandi 3,000 n'andi ikayagira 10 agahinduka 2 igihe cyo mu isezerano rishya. Ni ukuvuga ngo Imana ubwayo yari izi yuko kuba mu materaniro ari ibintu by'ingirakamaro, kubera ko hari inyungu umuntu akuramo. Ibigira itegeko ndetse irikomeza iravuga ngo ujye uziririza umunsi w'isabato. Imana yari izi ko kuba mu materaniro hari inyungu irimo. Iyo dusomye mu buhanuzi bwa Zefaniya, ubuhanuzi bwa Zefaniya ibice 3 umurongo wa 18, turasomamo iyi nkuru ivuga ngo, nzateraniriza hamwe abakumbuye guterana kwera, bahoze ari abawe bavumwa n'ibibakoze isoni. Dore icyo gihe nzagenza abakurenganya bose, kandi nzakiza abacumbagira, kandi nzateranyiriza hamwe abari birukanwe, abakozwaga isoni mu bihugu byose nzabatera icyubahiro, mbahe n'izina ryogeye. Ni ukuvuga ngo umurongo wa 10 navuga ngo nzateraniriza hamwe abakumbuye guterana kwera. Abantu bakumbura amateraniro. Muri iyi minsi ya corona turi mu mago, abashoboye bateranira mu miryango yabo nk'uko twabivuze, ariko hari abantu bumva badafite urukumbuzi rwo kujya mu nsengero. Kandi kujya mu nsengero ni hamwe Imana yavuze yuko iyo umuntu agezeyo hari ibyo yunguka, hari ibimufasha. Ni hamwe ahantu Imana yashyizeho mu mategeko yayo, iravuga ngo uwo munsi ukurwe mu yindi minsi, ubu umunsi wo guhurira mu materaniro, abantu bakagira icyo bakora imbere y'Imana. Ni ukuvuga rero ngo iyo tugeze imbere y'Imana hari ibyo dukora. Iyo duhuriye hamwe twebwe nk'abantu b'Imana, hari inyungu iva ku Mana itugeraho twebwe abantu bageze mu materaniro. Abaheburayo, umwanditsi w'Abaheburayo nawe ibice 10, ndaza kubisobanura hanyuma ibyo ndimo mvuga, ariko reka tubanze dusome iyo nkuru mu Baheburayo ibice 10 umurongo wa 25. Haravuga ngo, twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera, muba muri ko murushaho kugenza mutyo. Twe kwirengagiza guteranira hamwe.
ntabwo tubyirengagije ubu kuko tudaterana, kubera yuko ari ikibazo cyabaye ku isi yose cyatumye imirimo ihagarara, gituma ubuzima bwinshi buhagarara, ndetse n'amateraniro insengero zirahagarikwa kugira ngo ze kongera abantu be kongera guteranira hamwe kubw'icyorezo cya COVID-19. Ni ukuvuga rero ngo abantu bafite umwanya, abantu bafite uburenganzira, abantu bashoboye bakwiye gukumbura, bakagira urukumbuzi mu mitima yabo rukumbura guteranira hamwe, kugira ngo baterane bagire icyo bakora, kugira ngo baterane za nyungu Imana yateguye zibagereho. Iyo dusomye ijambo ry'Imana muri Zaburi, hari ahatubwira ko Abisirayeli ngo bigeze kumanika inanga zabo mu biti, baravuga ngo ntabwo twaririmbira indirimbo z'Uwiteka mu mahanga, bavuga yuko bakumbuye i Yerusalemu, bakumbuye kujya mu materaniro i Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo abantu bagira urukumbuzi rwo guteranira i Yerusalemu bavunwa n'ibibakoze isoni, nk'uko umuhanuzi Zefaniya yabivuze. Imana nayo izabateraniriza hamwe mu bwami bwayo, baterane bahimbaza Imana bayiramya mu ijuru. Katurebe rero zimwe mu nyungu ziri mu guteranira hamwe. Ibice 12 by'Abakorinto ba mbere hatubwira inyungu nyamukuru biba mu materaniro. 12 ushatse wahera ku murongo wa mbere ugakomeza ugasoma, uzashaka umwanya ubikore, ariko nagira ngo dusoma 27 na 28 kubera ko tuba dufite igihe gito. Turebe, aratubwira ngo nuko rero muri umubiri wa Kristo, kandi umuntu wese wo muri mwe ni urugingo rwawo. Imana yashyize bamwe mu itorero ubwa mbere intumwa, ubwa kabiri abahanuzi, ubwa gatatu abigisha, maze ishyiraho abakora ibitangaza, n'abahawe impano zo gukiza indwara, n'abahawe gufasha abandi, n'abahawe gutwara, n'abahawe kuvuga indimi nyinshi. Aha hantu dusomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya mbere, ariko iyo dusomye duhereye ku gice cya mbere umurongo wa mbere tugakomeza, usanga Pawulo yaravuze ngo n'abandi bose, ndabandikiye mwebwe ab'itorero ry'i Korinto berejwe muri Kristo, n'abandi bose bambariza hose izina ry'Uwiteka Imana. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo ari urw'Abakorinto gusa. Nusoma icyo gice cya mbere Pawulo atangira kwandika, uzasanga ari urwacu twese twarandikiwe. Imana rero imuhishurira iri jambo, imuha ubutumwa bwiza azageza ku mahanga yose, kuko yari intumwa ku mahanga yose. Ahangaha mu gice cya 12 yasobanuye uburyo turi ingingo z'umubiri wa Kristo. Twebwe ubwacu nk'uko umubiri yarabisobanuye ugira ingingo nyinshi. Umuntu aba ari umuntu, yitwa umuntu, ariko umubiri we ukagira ingingo nyinshi. Tugira umutwe, tugira amaso, tugira amazuru, tugira umunwa, tugira amatwi, tugira amaboko, tugira intoki, tugira inzara, tugira ibirenge, tugira amano. Buri gice cyose burya kigira umurimo gishinzwe gukora ku mubiri w'umuntu. Uko rero ingingo zimeze ku mubiri w'umuntu, niko n'ijambo ry'Imana ritubwiye natwe niko tumeze ku mubiri wa Kristo. Kristo Yesu niwe mutwe, twebwe turi umubiri we, turi ingingo z'umubiri we. Ubwo turi ingingo z'umubiri we, wowe ushobora kuba ukuboko, njyewe nkaba ndi ukuguru, undi akaba ari intoki, undi akaba ari hari icyo. Iyo duhuriye mu materaniro rero, ijambo ry'Imana yavuze ngo Imana yashyize bamwe mu itorero. Hari urugingo yashyize mu itorero rwitwa intumwa, hari urundi yashyize mu itorero rwitwa abavugabutumwa, hari urundi yashyize mu itorero rwitwa abahanuzi, hari urundi yashyize mu itorero rwitwa abigisha, hari urundi yashyize mu itorero rwitwa abatware, abatwara abantu, abagira ubuntu, abakora ibitangaza, abakiza indwara. Izo ngingo zose zihurira ku mubiri wa Kristo. Iyo rero uvuye iwawe nkava iwanjye, n'undi akava uwundi, n'undi akava uwundi, tugahurira mu materaniro, nibwo turema umubiri wa Kristo nyakuri, noneho buri rugingo rugakora umurimo wabo. Niba hari umuntu aharibwa ku mubiri, urwara ni ngombwa kugira ngo abe rwo ruhashima, ukuboko kugende kuhashima. Ibyo nibyo bikorwa iyo turi mu materaniro. Ufite ijambo ararizana akigisha abantu, ufite ubutumwa bwiza Imana imuhaye akabugeza ku bantu, ufite ubushobozi n'ubutunzi agashobora gufasha abandi, ufite kuba umuyobozi akabasha kuba yayobora abandi, akabategeka cyangwa akabayobora, ufite impano yo gukiza indwara akarambika ibiganza ku barwayi bagakira, ufite gukora ibitangaza ibirema bikagenda impumyi zigahumuka n'ibindi. Izo ni impano Imana yageneye abantu. Izo mpano rero nta handi wazisanga, ntiwazisanga mu kabari, ntiwazisanga muri boati, ntiwazisanga ahandi, ahubwo izo mpano Imana yagennye
ziboneka mu materaniro mu rusengero. Iyo tugeze hahandi buri muntu wese impano ye ayikoresha neza. Iyo turebye mu Befeso ibice 4 nanone hatubwira inkuru Imana yavuze. Ibice 4 umurongo wa 11 yaravuze ngo, Pawulo yandikira Befeso, Imana yamuhaye ubutumwa, yaravuze ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza ubutumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo, kugira ngo tudakomeza kuba abana dutereganwa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya. Imana ishimwe cyane. Hano turabona impamvu tuba mu materaniro, inyungu nyamukuru. Nuko iyo duteranye harimo ab'Imana yahaye impano. Izo mpano ni izo gufasha abantu b'Imana kugira ngo bakure. Umva iyo tuvuga ngo abantu we gukomeza kuba abana, icyo bisobanuye. Iyo umuntu amaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza we, Bibiliya itubwira ko abavutse ubwa kabiri. Uko kuvuka ubwa kabiri rero Pawulo nibwo avuga mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 2, akavuga ngo bifuza amata y'umwuka adafunguye. Ni ukuvuga ngo wa muntu uvutse ubwa kabiri aba ari uruhinja muri Kristo Yesu, aba ari uruhinja ku Mana, abavuye muri kavukire yari arimo, noneho avutse bushya agiye gutangira ubugingo bushya mu Mana. Noneho wa muntu akenera ibimutunga, akenera ibyarya. Ibyarya ni iki? Ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana hari abo Imana yatumye, yahaye ubwo butumwa, yahaye iryo jambo bagomba kurimugezaho kugira ngo rimukuze. Iyo abantu batari mu materaniro rero bakomeza kuba ari abana. Iyo abantu bataboneka mu materaniro bakomeza kuba abana, batereganwa ngo ni muraba, ibije byose bibatwara, uje wese abayobya, uje wese abashuka. Ariko iyo abantu bagiye mu materaniro bigishwa ijambo ry'Imana rizima, noneho rya jambo rikabakuza, ugasanga umuntu yakuze mu buryo bwo kumenya Imana, mu buryo bwo gusobanukirwa Imana, kugeza igihe ngo agera ku gihagararo cya Kristo, kugeza igihe asa na Kristo, kugeza igihe abamureba. Iryo jambo aba Kristo ryakomotse ahantu muri Antiyokiya, aho abantu barebaga abantu bavuga ijambo ry'Imana, bavuga ubutumwa bwiza, bavuga ngo bariya abantu ngo ni aba Kristo. Kubera iki babise aba Kristo? Nuko ingendo yabo yasaga nuko Kristo yagendaga, imvugo yabo yari yahendutse ya Kristo, imikorere yabo yari ya Kristo, bavuga ngo bariya ni aba Kristo. Ntabwo ari aba Satana, ntabwo ari abantu runaka wundi wigishaga icyo gihe cyangwa abantu babayeho mu mateka, ahubwo biswe aba Kristo kuko bageze ku kigero cy'igihagararo cyane cya Kristo. Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu ageze mu rusengero, inyungu abona ni uko ahabwa ibyo kurya by'umwuka, agakuzwa, ijambo rikamukuza akagera ku kigero Imana ishaka, akagera ku rugero rwa Kristo. Iyo umuntu ataboneka mu materaniro rero ahora ari umwana, kandi abana muzi ko barya ibyo babonye, bavuga ibyo babonye, bakora ibyo babonye. Ni ukuvuga niyo mpamvu hari abantu bitwa abakristo ariko ugasanga barakora ibintu bitandukanye n'ubukristo. Ni ukuvuga ngo barya ntibajya bajya mu materaniro, n'abajyayo hari abajyayo bakajyayo gusa ari umubiri bajyanyeyo, ariko ubwenge bwabo n'ubugingo bwabo babisize inyuma. Niyo mpamvu rero umuntu yagiye mu iteraniro akagenda ashaka kugira ngo yumve icyo Imana yamutumye uwo munsi, akemera kugikora, arahinduka akagera ku gihagararo cya Kristo. Petero mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 4 naho hari inkuru tuhabona, ibice 4 umurongo wa 10, aravuga ngo kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana, nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Petero niwe muntu Imana Yesu Kristo yasize nk'uyobora izi bagenzi be. Urumva ko arimo dukangurira ngo nuko nk'uko twahawe impano ariko tuzigaburira. Nta muntu wakugaburira impano mu rugo iwawe, ahubwo duhurira mu materaniro, twamara guhurira mu materaniro tugahabwa izo mpano Imana yatugeneye. Uretse n'ibyo ariko umwanditsi w'imigani ari we Salomo, wari umuhanga cyane wabayeho mu mateka, mu bantu babayeho Salomo yari azi ubwenge kandi yahawe ubwenge n'Imana. Iyo dusomye ibice 27 umurongo wa 17, haravuga ngo uko icyuma